Benedata dusangiye gucungurwa kumwami wacu Yesu Kristo ndetse nabandi bose babyifuza diaspora umugabane w'Uburayi America turi kumwe na Pastor Ngoboka Didas Jubiri wo mu itorero rya Jubiri Revival Assembly. Uyu munsi rero yaduteguriye byinshi mugiye gukurikirana Imana yashyize ku mutima we. Pastor turakwakiriye nubwo namaze kukuvuga ariko wakongera ugasuhuza abakunda kwizera Yesu TV aho bari hose ku isi ndetse ukanabibwira bihagije. Karibu. Urakoze cyane. Yesu abaho umugisha nshuti mudukurikiye kuri Kwizera Yesu TV. Amazina ni Pastor Ngoboka Didas. Ndi umugabo ndubatse, mfite madamu n'abana babiri. Nkorera umurimo w'Imana mu itorero Jubilee Revival Assembly. My covering pastors ni Pastor Kabanda Stanure n'umudamu we Pastor Julienne Kabanda. Niho nkorera umurimo w'Imana. Pastor turakwakiriye kandi turakwishimiye cyane. Imana iguhe umugisha kuko twagutumiye nawe ukemera kuza kutugezaho icyo Imana yagushyize ku mutima, icyo Imana ishaka kuvugana n'ubwoko bwayo. Ni karibu cyane. Uyu munsi rero waduteguriye iki? Ni ubuhamya, ni ijambo ry'Imana se, ni ubutumwa Imana yaguhaye, ni ubuhanuzi se? Hari nabo numvise ngo bajya bahanurira kuri kamera, ni iki Imana yagutumye? karibu. Yeah, ni mvuga ngo si ubuhanuzi kandi ngiye kuvuga ijambo ry'Imana ndaba mbeshye. Yego. Ubuhanuzi bwuzuye butavangiye ni ijambo ry'Imana. Yego. Ndashaka kwigisha ijambo ry'Imana rivuga ngo amaguru abiri umukristo agombye guhagarara. Amaguru abiri umukristo agombye kugira gute guhagararaho. Ndumva nanjye mfite amatsiko yo kumenya ayo maguru. Nari nzi ko dusanzwe dufite amaguru tugendesha, none ngo ugiye kutubwira n'andi maguru abiri umukristo agomba guhagararaho. Reka tudatinze, bakunzi ba Kwizera Yesu TV, twakire Pastor Ngoboka guturuka muri Jubilee Revival Assembly atugezeho icyo Imana yashyize ku mutima. Ariko rero ukurikira Kwizera Yesu TV wakora subscribe ndetse na notification kugira ngo ujye ubasha kumva ibiganiro tukugezaho. Tugufitiye byinshi byiza. Yesu aduhana umugisha. Ni karibu. Reka dusenge. Mana yacu ise umwami wacu Yesu Kristo, ndagushimiye cyane kubw'aya mahirwe umpaye yo kugabura ijambo ryawe, uha umugisha iki gitangazamakuru n'ubuyobozi bwacyo. Komeze kubateza imbere, abankurikiye bose bahabwa umugisha mu ijambo ryawe. Bibiliya iravuga muri Yesaya, nk'uko imvura na shelegi bimanuka mu ijuru bigasomya ubutaka, ubwatsi bukamera, imyaka ikera, ngo niko n'ijambo ryawe ritazasubirayo ridakoze icyarizanye. Uvugane natwe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana mu byakozwe n'intumwa ibice bitandatu umurongo waho wa kane. Bibiliya yavuze ngo ariko twebweho tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ry'Imana. Ariko twebweho tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ry'Imana. Dusome ikindi cyanditswe kiri muri Timoteyo wa mbere bice 4 umurongo waho wa 4 n'uwa 5. Timoteyo wa mbere ibice 4 umurongo waho wa 4 n'uwa 5. Kuko ibyo Imana yaremye byose ari byiza, ntiharimo icyo gutabwa iyo cyakiranywe ishimwe, kuko cyezwa n'ijambo ry'Imana no gusenga. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice bitandatu umurongo waho wa 4. Bibiliya yavuze ngo ariko twebweho tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ry'Imana. Ariko twebweho tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ry'Imana. Dusome ikindi cyanditswe kiri muri Timoteyo wa mbere ibice 4 umurongo waho wa 4 n'uwa 5. Kuko iby'Imana yaremye byose ari byiza, ntiharimo icyo gutabwa iyo cyakiranywe ishimwe, kuko cyezwa n'ijambo ry'Imana no gusenga. Ndababwira amaguru abiri umukristo agomba guhagararaho. Amaguru abiri umukristo agomba guhagararaho. Yes, hano mbasomeye icyanditswe kiri mu byakozwe n'intumwa. Igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa cyanditswe n'umudokteri witwa Luka. Luka yari umuganga, niwe wanditse igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa.
ariko theologians be baravuga ngo ushatse wakita igitabo cy'ibyakozwe n'umwuka wera, kuko kuva ku gice cya mbere kugeza ku gice cya nyuma cy'ibyakozwe n'intumwa ubona imirimo y'umwuka wera yagiye akora kuva kuri page ya mbere kugeza ku ya nyuma. Hano rero itorero rya mbere ry'intumwa mu kinyejana cya mbere hari inkingi ebyiri zikomeye itorero ry'intumwa ryari ryubakiyo. Inkingi ya mbere ni inkingi yitwa ijambo ry'Imana. Iyo usomye igitabo cy'Abefesi bice biri murongo waho wa 20, Bibiliya ivuga ngo kuko twubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, ngo ariko Yesu Kristo niwe buye rikomeza imfuruka. Itorero rya mbere ry'intumwa niryo torero tubona ry'icyitegererezo. Rero itorero intumwa bari bararyubakiye ku nkingi ebyiri zikomeye. Inkingi ya mbere ni inkingi yitwa ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana, ndababwira amaguru abiri umuntu agombye guhagararaho. Nkuko umuntu agira amaguru abiri, iyo yahagazeho aba yumva ari comfortable, aba yumva ameze neza. No mu buryo bwo mu mwuka hari amaguru abiri umukristo agombye guhagararaho. Ukuguru kwa mbere ni ijambo ry'Imana. Buriya turi mu bihe abantu bagenda bambura agaciro n'uburemere ikintu bita ijambo ry'Imana. Kandi buriya iyo wambuye ijambo agaciro uba wambuye Imana agaciro. Iyo uhaye ijambo agaciro uba uhaye Imana agaciro. Bayibiri avuga mu gitabo cya Yohana igice cya mbere umurongo waho wa mbere ngo mbere na mbere hari hariho jambo kandi jambo yahoranye n'Imana, ngo kandi jambo wo ni Imana, ngo nta kintu cyaremwe kitaremwe nawe. You cannot separate God and his word. Ntushobora gutandukanya Imana n'ijambo ryayo. Niyo mpamvu buriya umukristo kugira ngo uzagere kure mu buzima ugomba kugira ijambo ry'Imana muri wowe. Ugomba kugira ijambo ry'Imana mu mutima wawe. Reka mbasomere icyanditswe kiri mu gitabo cya Zaburi 119 umurongo waho wa 11. Zaburi 119 umurongo waho wa 11. Bibiliya yavuze ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Nabitse nashize ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Buriya buri kintu cyose kigira ububiko. Amafaranga abikwa muri banki, imyenda ibikwa muri garderobe, inyama bazibika muri firigo, ijambo ry'Imana ribikwa mu mutima. Ntabwo ijambo baribika ku musego, ijambo baribika mu mutima. Niyo mpamvu iyo umukristo ari vide muri we nta jambo ry'Imana rimurimo, icyadutse cyose yadukana nacyo, icyirukanse cyose yirukankana nacyo. Abamucuritse bose aracurama, abantu bamuganisha iyo bashatse, ahindukanya mugiyo bajya. Ukwiye kugira ijambo ry'Imana muri wowe. Hari ibintu byadutse by'abahanuzi b'ibinyoma baza bateka umutwe ku bantu. Hari abantu bigisha inyigisho z'ubuntu bavuga ngo kora ibyaha Yesu ubwo watuye rimwe ukihana byararangiye. Izo nyigisho zose z'ubuyobe abo bateka umutwe bose n'abesikoro. Hari abantu bacurika ntibacurame, ni abantu bafite ijambo ry'Imana muri bo. Bayibiri avuze ngo nabitse ijambo ryawe mu mutima wanjye. Ntabwo ushobora kuzagera kure mu buzima muri wowe hatarimo ijambo ry'Imana. Hari icyanditswe kiri mu Bakorosayi, ntabwo ndi bugisome kubera umwanya, ndajya bimwe mbibabwira mu mutwe. Abakorosayi 3:16 Bayibiri avuga ngo reka ijambo rya Kristo ribe muri mwe rigwiriye, ngo rifite ubwenge bwose. Ijambo kuba muri wowe n'ijambo kuba kuri wowe ni ibintu bibiri. Abantu benshi ijambo ribariho ariko ntago ribarimo. Ukwiye rero gukura Bibiliya ku musego ukayishyira mu mutima, bizatuma ugera kure mu buzima. Nigeze guhumekerwa gusoma Bibiliya mpfukamye, nyihera mu itangiriro ngeza mu byahishuwe.
buri mugoroba buri gitondo najyaga sinjya mpfa kuryama mbere ya saa sita z'ijoro. Akenshi mba ndi mu ijambo ry'Imana, nasomye Bibiliya kuva mu itangiriro kugeza mu byahishuwe mpfukamye ku mavi. Icyo gihe nagiye kuyisoza amavi yanjye ameze nk'ay'ihene. Kubera iki? Yari discipline. Numvaga ndimo guhamagarwa ariko mfite icyifuzo gikomeye cyane cyo kumenya Bibiliya. Numvaga nashaka kuvangavanga, numvaga nashaka gupfunyikira abantu, numvaga nashaka guhuza burika imbere y'abantu, numvaga nshaka kumenya ijambo ry'Imana. Ibyo kujya mu ishuri rya Bibiliya byaje nyuma, ariko nari narihaye discipline yo gusoma ibyanditswe byera page kuri page. N'ubu ngubu nibwo buzima. Shuti, niba ushaka kugera kure, niba ushaka kuzarangiza urugendo watangiye, hereza agaciro ijambo ry'Imana. Uyu munsi urajya mu nsengero, ibintu byose bihereza umwanya usibye ijambo ry'Imana. Bareka durama ikabyina amasaha abiri igashira, bareka ibintu biri aho ngaho, ariko ijambo ry'Imana ryajyamo abantu bagatangira kureba ku isaha, bikwereka ko ntabwo abantu bazi uburemere bw'ijambo ry'Imana. Shuti, ubutunzi bukomeye ku isi Imana yaduhaye ni ijambo ryayo. Icya kabiri, ukuguru kwa kabiri ugomba guhagararaho ni ikintu bita gusenga. Gusenga, ndababwira amaguru abiri umukristo agombye guhagararaho akaba afite stabilite, akaba ari stable, ahagaze ameze neza. Buriya iyo umuntu afite ikibazo yararwaye nk'imbasa ukuguru kumwe, ntago yagendana n'umuntu ufite amaguru yombi ngo bagereraho bajya cyarimwe. Rero niyo mpamvu buriya n'umuntu uyu munsi usanga abantu bamwe barize teoloji, afite Bibiliya yose mu mutwe, ariko kandi ari umunebwe wo gusenga. Abandi ugasanga ni umunyamasengesho cyane, ava muri 40 ajya muri 80, ariko ugasanga ni empty, muri we nta jambo. Ariko dukeneye abantu bari balanced, ahagaze neza mu ijambo, ahagaze neza mu masengesho. Uwo muntu niyo yaba ari umukene, umuhigi azatera imbere. Uwo muntu nubwo yaba uyu munsi umubona ari inyuma y'abandi, muhigihe uzamusanga imbere y'abandi. Niba abayeho ubuzima busenga, akabaho ubuzima busoma ibyanditswe byera, buri munsi igahinduka discipline y'ubuzima bwe, ndababwira ibintu bishobora gutuma ukura kandi ugakomera mu buryo bwo mu mwuka. Icya kabiri nababwiraga ni ugusenga. Gusenga, Bibiliya yavuze mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa ngo ariko twebweho tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ry'Imana. Reka rero dusome cyanditswe Yakobo 5:16, Yakobo ibice 5 umurongo waho wa 16. Bibiliya yavuze ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi icyitonderwa iyo asenganye umwete. Buriya gusenga ni uguhozaho bene data. Hano iyo ukomeje ku murongo wa 17, Bibiliya ivuga ngo dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe, asaba cyane ko imvura itagwa, imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa. 18, arongera arasenga nuko ijuru rigusha imvura, ubutaka bumeze imyaka yabwo. Amen. Bibiliya ivuze ngo gusenga k'umukiranutsi. Gukiranuka ni iki? Ni umuntu wavutse ubwa kabiri, ni umuntu wakiriye Yesu Kristo. Ya abayambaye gukiranuka k'umwami Imana, abayambaye gukiranuka Imana niyo gukiranuka kwacu. Rero Bibiliya yavuze ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Ngo dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe, ngo arangije arasenga cyane ahagarika imvura, imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa, ngo arongera arasenga ijuru rirakinguka imvura iragwa. Shuti, Eliya yari umuntu umeze nkatwe, ariko ntago Eliya yari umuntu usenga nkatwe. Eliya yarasonzaga nkatwe, Eliya yagiraga inyota nkatwe, Eliya yararuhaga nkatwe,
ariko ikintu dutandukaniyeho ntago Eliya yasengaga nkatwe. Dukwiye kubaho ubuzima busenga, ugasenga itorero ry'iwanyu ryabitangaje, ugasenga ritabitangaje, ugasenga wirije, ugasenga utirije, ugasenga kumanywa, ugasenga ninjoro, ugasenga. Umuntu ashobora gusenga ari mu modoka atwaye, umuntu ashobora gusenga ari muri office, umuntu simvuge amasengesho y'idini y'ubufarisayo yo gusenga umuntu wese yakuvugaho ngo ndi muri karanti juru iminwa yarumaga atanyere kareka nta utabibwira. Yesu yaravuze ngo umuntu najya gusenga ajye yinjira ahantu akinge mu nzu asenge se biherereye, ngo sureba ibyiherereye azamugororera. Sinshaka umuntu uyu munsi arapanga amasengesho akabishyira kuri status akabyamamaza hose, ugasanga niba wiyirije iminsi itatu wabishyize ahantu hose ku mbuga nkoranyambaga ngo abantu bamenye ko wiyirije. Ayo ni amasengesho ya gifarisayo. Gusenga si ngombwa kubyamamariza abantu bose. Gusenga ni private life, n'ubuzima ugomba kubaka bwawe n'Imana, n'ubuzima ugomba kubaka bwawe hamwe n'Imana. Bibiliya yavuga mu gitabo cya Abatesalonika ba mbere ibice bitanu murongo waho wa 17 ngo musenge ubudasiba. Musenge ubudasiba ni ugusenga buri munsi, ni ugusenga buri munsi, ni ugusenga buri munsi. Hari igihe nigeze kwiha discipline yo kutarya ibiryo bya kumanywa, nsenga iminsi irenga 200, nararetse ibiryo bya saa sita ndimo gushaka Imana. Icyo gihe ibintu nasengeraga ibyinshi nabikandagiyemo, ibyo narakandagiramo ndimo ndabibona imbere yanjye, ndabireba imbere. Rero nshuti, ugomba gusenga cyane. Yesu yabwiye abigishwa ngo musenge kugira ngo mutajya mu moshi. Amaguru abiri umukristo agomba guhagararaho. Ukuguru kwa mbere ni ijambo ry'Imana, ukuguru kwa kabiri ni ugusenga. Dore ukuntu biteye. Iyo umuntu abayeho ubuzima azi Bibiliya ariko adasenga, nicyo mujya mwumva bita ngo ni umunyedini. Buriya umunyedini ntabwo ari umuntu usengera muri hahandi mwita ngo ni abanyedini. Umunyedini ni umuntu wuzuye Bibiliya ariko atajya asenga, niwe munyedini. Kuko Bayibuli iravuga ngo inyuguti irica ariko umwuka atanga ubuzima. Icya kabiri, iyo umuntu abayeho ubuzima busenga ariko nawe adafite ijambo ry'Imana muri we, n'ubusazi, aba ari umusazi. Agira relevant, asoma icyanditswe akajya out of context, ugasanga yagiye irrelevant. Ariko iyo ubayeho ubuzima busenga ariko ugabaho n'ubuzima bw'ijambo, uba uri balanced, uba umeze neza. Ndakwifuriza guhagarara neza, bizatuma ugera kure. Hagaciro ijambo, hagaciro gusenga. Ayo ni amaguru abiri azakugeza kure mu rugendo rw'agakiza. Imana ibahe umugisha. Murakoze kuntega amatwi. Reka dusenge. Murakoze cyane. Mana yacu, turagushimiye kubw'ijambo ryawe. Ndarekeye ariko we mwuka wera ukomeze uvugane n'abantu bawe, abankurikiye bose, abari hafi n'abari kure, bahabwe umugisha muri uyu mwanya w'ijambo ryawe Mwami. Ndagushimiye kubw'aya mahirwe yo gukwirakwiza ijambo ry'Imana hirya no hino. Mwami, vugana n'abantu bawe, ababaye bahumurize, abari bacitse intege basubizemo imbaraga. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Pastor, Yesu aguha umugisha mwinshi cyane. Amen. Wasoza utanga nimero za telefone kugira ngo wagira ubwunganiza gukeneraho abe yabasha kukubona. Kandi ni ukuri Imana iguha umugisha kubw'ijambo rihembura ubugingo. Amen. Kandi ni ukuri kongiye kugutumira ngo uzagaruke utugezeho ijambo ry'Imana. Karibu kare. Ni amahoro rwose. Inomero yanjye ya telefone ni 07788 3495. Imana ibahe umugisha. Amazina ni Ngoboka Didas. Imana iguhe umugisha, Pastor. Amen.